yenzakozwe ubu amasaha yagiye hamwe bwagorobye aho ndi nanjye nubwo ndeba akazuba kakiva ariko ni saa moya zirenga ni mu mujyi wa Madrid nitwa Padiri Jeremy Habyarimana tugiye kuganira gatoya ku byerekeranye no guhinduka muri iki gihe gikomeye cy'umwijima nagira ngo dufatanye kuzirikana nibura agace gato k'indirimbo yitwa ibigusha abantu ya Modeste Nkomeza Mihigo ifite ubutumwa bukomeye bushobora kudufasha kwinjira mu byo tugiye kuzirikanaho kana kanya dufashijwe na Roho Mutagatifu Umuriro yagenewe nawo bazawusangire ntibizabura kubaho ariko hagowe kuba bizatuka niyanga kumire bizamugaruka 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 bamwe bariyamamaza ngo barakijijwe kandi bagapinga barangwa no gusebanya ngo bakorera Imana naho byahibiro kajya cyane ntibizabura kubaho ariko aho kuba bizaturuka niyanga kumire bizamugaruka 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 dore igihe cyarageze ng'ibi ntubisobanu ugaragaza uriwe hari imbere n'inyuma tureke kwiyoberanya duseka n'imbereka ntibizabura kubaho ariko aho ubwo bizaturuka niyanga kumire bizamugaruka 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 uyu muririmbyi rero umukarisimatike yaririmbye amagambo ya Yezu dusanga muri Luka 17 umurongo wa mbere kugera ku wa kabiri igihe Yezu yavuga ati bigusha abantu ntibizigera bireka kubaho ariko hagowe uwo bizaturukaho uyu munsi rero ni wowe Yezu abwira kuri wa gatanu mutagatifu aguhamagirira guhinduka ninjye abwira kugira ngo tureke kuba ibigusha by'abandi kandi yaradushyiriyeho kugira ngo tube ibikoresho byo kubahagurutsa igihe baguye muri iyi minsi turahimbaza Pasika ku buryo budasanzwe ariko hari isomo rishobora kutubwira impamvu reka turizirikane turisome buri wese aryumva uko abishaka ariko byakabaye byiza byumvise uko Roho Mutagatifu abimuha kuko ibihe turimo byagombye kuduha isomo kandi isomo nta rindi usibye kuwakira Yezu no guhinduka iryo somo ni iby'umuhanuzi yahanuye umuhanuzi Izayi mu mutwe wa mbere umurongo wa 10 kugera ku wa 20 baravuga bati
Nimwumve ijambo ry'Uhoraho mwe batware ba Sodoma, mutega amatwi inyigisho y'Imana yanyu bantu b'i Gomora. Uhoraho avuze atya: ibitambo byanyu bitagira ingano bimbwiye iki? Ibitambo bitwikwa bya za rugero n'urugimbu rw'inyana maze kubihaga, amaraso y'ibimasa, ay'intama, y'amasekurume sinkibishaka. Iyo muje kunshengerera, ninde uba yababwiye kuza kumvogerera ingoro? Nimusigeho kuzana amaturo y'imbura mumaro, umwotsi wayo narawuzinutswe. Imboneko z'ukwezi, amasabato n'andi makoraniro, iminsi mikuru ivanze n'ubugome singishobora kubyihanganira. Imboneko z'ukwezi n'ibirori byanyu ndabyanze, kuko bindemerera, nkaba ntagishoboye kubyihanganira. Iyo muntege y'ibiganza mbima amaso, nakungikanya amasengesho sinyatega amatwi, kuko ibiganza byanyu byuzuye amaraso. Nimwiyuhagire, mwisukure, nimumvane imbere ibikorwa bibi byanyu, kandi muherukiraho kugira nabi. Nimwige gukora ikiri cyiza, muharanire ubutabera, murengane ururengana, murwane ku mfubyi, mutabare umupfakazi. Uhoraho avuze atya: nimuze tuburane, naho ibyaha byanyu byatukura nk'indubaruba bizahinduka urwererane nk'urubura. Naho niba byatukuraga nk'umuhemba bizererana nk'ubwoya bw'intama. Niba kandi mwemeye kumvira, muzarya ku byiza byeze mu gihugu. Naho niba mubyanze mugakomeza kuganda, inkota ubwayo nizabarya, uwo n'Uhoraho ubivuze. Iryo ni ijambo ry'Imana. Izayi umutwe wa mbere, umurongo wa 10 kugera ku wa 20. Ese wavuga ko iri jambo ryatwujurijweho aho yaba yibeye? Ubu kuwa gatanu mutagatifu, kuwa gatandatu mutagatifu ibitaramo, Pasika, ese tuvuge ko uwo twemera Yesu Kristo nta bubasha afite bwo guhagarika iriya ndwara kugira ngo dusubire kumusenga nk'uko bisanzwe? Urutoki rwe rumwe yanyeganyeza ayihagarika ntiyahagarara. Ese twabimusabye tungana iki? Inshuro zingana iki? None se ubiye ndwara yarahagaze? Ubu ndavuga coronavirus COVID-19, kuva yatangira ntagihe amasengesho atavutswe. Yewe nanjye narayavuze nsaba kugira ngo iyo ndwara ihagarare, ariko kugeza ubu biracyakomeje. Ese ikibazo ni iyo ndwara? Ikibazo se ni amasengesho, cyangwa se ikibazo ni imitima yacu? Ese uwo dushaka kubwira tumusaba w'ibyo yadusabye twarabikoze? Igihe rero kirageze bavandimwe, kugira ngo ibihe turimo bitwigishe ko umuntu wese uri mu cyaha agomba kukivamo. Iyo niyo ndwara mbi, iyo niyo coronavirus COVID-19 mbi. Ubwo bugome bwawe, ubwo busambanyi bwawe, ubusinzi bwawe, ibiganza biriho amaraso, hari abantu baroga, hari abantu bica kuri iki gihe, hari abakuramo amada bakica abana babo, ibyo byose ni ibintu biremereye isi. Kandi ingaruka z'icyaha turabizi ko ari urupfu. Ngaho rero Yesu Kristo we udukunda, uba arashaka kutuburira, aragira ngo biriya bitubere ikimenyetso, atari cyo kumva ko turi ibicibwa, ko nta gishobora guhinduka, ahubwo ko dushobora kuba abantu bashya. Iyi Pasika koko ikatuvugurura. Ushaka kumva irindi somo? Yasoma Amosi. Umuhanuzi Amosi umutwe wa 5. Ati: Uhoraho abwiye inzu ya Isiraheli ati:
ni munchaka shake muzaronka ubugingo ariko ntimunchaka shakira detail ntimwinjire igirigal ntimuce ibersheba kuko igirigali yose izatwarwaho umunyago beteri gahinduka inzu y'imfabusa ni mushaka shake uhoraho muzaronka ubugingo naho ubundi azago gitumo inzu ya Yosefu nk'inkongi y'umuriro ayihindura umuyonga kandi beteri nta muntu wo kuyizimya uzahaboneka bariyimbire abahumanyije ubutabera birengagiza gukiranura abandi waremye urujeje rw'inyenyeri z'ibihangange n'izitwa Orion we uhindura umwijima mo igitondo gitangaje agahindura umunsi mijoro ryijimye agahamagara amazi yo mu nyanja ngo yasandaze ku isi izina rye n'Uhoraho niwe utuma abanyamaboko bamburwa agatuma n'umujyi usaho nimushake ikiri cyiza ikibi mukireke kugira ngo mushobore kubaho maze Uhoraho umugabo w'ingabo abazabane namwe uko mubivuga nimwange ikibi mukundi cyiza musubize ubucamanza umwanya wabwo mu rukiko wenda hari Uhoraho umugabo w'ingabo yazababarira agasigisigi ko mu muryango wa Yosefu nangurunuka kandi nkagaya ingendo mukora muje kundamya sinshobora gushimishwa n'amakoraniro yanyu igihe munturi ibitambo bitwikwa no mu maturo yanyu nta na rimwe rinshimisha sinduha ndeba n'ibitambo byanyu by'ibimasha igiza kure urusaku rw'indirimbo zawe n'umurya w'inanga zanyu sinshobora kubumva ahubwo uburenganzira nibudendeze nk'amazi n'ubutabera butembe nk'umugezi udakama ngayo magambo y'Uhoraho yabwiye umuhanuzi Amosi mu mutwe wa gatanu ushobora gusoma gusoma wose umutwe wa gatanu umurongo wa mbere kugera kwa 27 ushobora kuhasanga amagambo ubu rero muri iki gihe twavuga tutibeshye ko nyagasani Yezu yahagaritse ibitambo twamuturaga amasengesho twavugiraga mu ruhame ibyo byose yarabihagaritse kandi niwe wenyine uzongera kudukingurira imiryango ya kiliziya ye ngaho rero natwe nitumukingurira imitima koko tureke gukina n'ibyaha tureke gukina na sekibi na serupfu nukina n'icyaha uzasekurwa n'urupfu urupfu rwihishe mu cyaha nta gushidikanya Yezu naraguhamagaye kuko aragukunda wumve ijwi rye utsinde icyaha uzabaho nkuko nyine Pawulo intumwa nawe ahamagara avuga ati mu Banyefesi umutwe wa gatanu umurongo wa mbere kugera kuwa 14 akarangiza avuga ati kanguka usinziriye haguruka uve mu bapfuye Kristo yeza kumurikire buri wese ahamagariwe kuvugurura ubuzima bwe nta gushidikanya ku muntu wese uzahinduka by'ukuri azaba irembo tuzaboneramo umugisha twese n'umuntu kandi uzanangira umutima uwo ari we wese tuzamwishyurira byanze bikunze turi umubiri umwe niyo mpamvu ubutumwa dukora budufitiye akamaro ntugomba kuvuga ngo wowe uzitagatifuza wenyine ngo nta kibazo ngo bariya nibakore biriya njye mupfa kutabikora ibyo ntabwo ari ukuba umukristo umukristo ni intumwa cyangwa se nta mukristo urimo
Yesu Kristo yohereza abe kumuvuga kugira ngo bavugurure abandi. Ubukristo budashaka kubyara ubundi ntabwo nta nicyo bumaze. Niyo mpamvu rero niba wowe uvuga uti ibyo ntibindeba ko nasamba nako niba ko naroga ko nagira gute ko nagira gute ibyo nakazi kaba babikora se ubundi babiretse. None se wowe kujya utababwira abo bavandimwe bawe babana batarasezeranye kujya utababwira uti nimugende musezerane nimutandukane kuki mubana mu busambanyi nimubireke abo bana bawe babikora kujya utababwira mu izina rya Yesu. Ibyo rero bisaba imbaraga za Roho Mutagatifu. Niyo mpamvu tugomba kumwiyambaza dukomeje bavandimwe. Niba udafite Roho Mutagatifu ntushobora kugira icyo uvuga ngo urabuze umuntu gukora ibi n'ibi ngo uramubwira ibya Yesu ntibishoboka. Ntabyo washobora. Muri urwo rwego rero reka turangize twisabira Roho Mutagatifu kutwuzuza izo mbaraga zo kubwira abandi guhamagarira abandi guhinduka. Twebwe ubwacu twakira izo mbaraga zikaduhindura by'ukuri kuko nta utanga uwadafite. Niba Yesu atakurimo nta uzamufasha guhura nawe. Ibyo birumvika. Dufashe kuvuga Yesu ngwino duhindure mu izina rya Yesu kubw'amasengesho ya Bikira Mariya ngwino tugira abahamya nyabo ba Yesu kandi uduhe ubutumwa bwo kubwira abandi ngo nibahinduke bagarukire Yesu babeho uko Yesu abishaka. Duhe ubutumwa maze twumve ko tugomba kumvisha abandi ku rugamba rukomeye. Turarwana na shitani. Urayihusha yo ntiguhusha kuko ari umwanzi. Umwanzi shitani uramuhusha ntaguhusha. Niyo mpamvu umuntu wese w'umukristo tugomba kumuhamagarira kwinjira muri urwo rugamba akarwana. Arasa shitani aho kurasa bagenzi be. Amen.
abasenga nimube maso, maso kanguka umucyaha. Yesu araguhamagaye, tsinda ubugamba. Uyu wa gatanu mutagatifu nugutabure mu byari byaragutabitse. Mubyeyi Bikira Mariya, afashe buri wese gutsinda urwo rugamba kuva none ryo gusangira na Yesu ubugingo bw'iteka. Nyagasani Yesu nabane namwe. Ushobora byose nabaha umugisha, Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ngaho rero mugire Pasika nziza, mupfana kandi mukazukana na Yesu, mukaba amatara yaka atazigera zima na rimwe cyangwa se ngo azimye ayandi.